Ni ukuvuga ko nashatse gusuzuma umugabo wanjye ngo ndebe nimba yaba anca inyuma. Noneho yakundaga kuba busy kuri phone. Hari agachat kigeze kuza ucataho ariko uterekana, katerekana ifoto. Hanyuma njyaho mpindura amazina, ndangije niyitana. Ubwo njye nari narafashiye, mbona nawe yahinduye amazina nyine, mbona amazina akoresha, mpita mwaka ubushozi. Nawe yari ayiriho kandi yarahinduye amazina. Eh. Ubwo nza gufata phone ye nyine, mbona amazina akoreshaho, hanyuma mwaka ubushozi. Maze kubumwaka, njyaho tukajya ducata. Noneho ikintu cyanshekeje, ndamubaza: "Ese ufite umugore?" Arambwira ati: "Reka reka, nta mugore agira, nta n'uwo nteganya." Reka, nawe se wari uri kuvugana nawe nk'umuntu muri guteretana cyangwa umuntu muri kumenyana kuri iyo app? Ukuvuga ngo twaramenyanye nyine, turibwirana, dutangana nimero, muha namba itambaruyeho. Hanyuma yampamagara nkahita mpindura ijwi nyine. Uwo mugabo atakaramo neza neza. Mana, mwaranahamagaranaga? Yego mwami, twarahamagaranaga. Hari n'igihe yitsimbaga turi nko mu nzu, nkahita amuhamagara agahita asohoka vuba vuba. Ubibona ko ari wowe wagiye kwitaba. Agahita asohoka akirukanka akajya kwihisha. Ubwo si iyo yazaga nk'ahantu uri, nawe wahitaga ukwepa ukajya kuvugira ahandi? Nyine hari igihe twabaga twicaranye, nkahita nshyira phone nko ku munsi y'itako, nkahita amuhamagara. Oh, agahita ambwira ngo boss arampamagara, agahita aguruka. Akantu ka boss niko kabi nuko. Agahita ambwira ngo chouchou be, ngo ndi mu kazi kenshi, nka musore, ngo buretse ndi bukuvugishe muguze. Nawe ugakupa, akagaruka kuri table mukarya. Akagaruka akamureba, nkamwitegereza amahane, nkumva aransumuje, ariko nkumva aransekeje. Noneho dupanga guhura. Dupanze guhura. Babare mbwira ahantu mwari guhurira. Yego mwana, twari guhura Kosimusi hariya kuri 40. Kuko twabaga i Nyamirambo. Umugabo, urabizi, hari imyenda ujyana mu kazi, hari n'iyo usohokana. Umugabo arabyuka, mbona atuyemo ncongo kandi atajyaga ayijyana mu kazi. Mbona atuyemo imyenda myiza y'agaciro. Mana yanjye, ndavuga: "Ese ko wambaye neza cyane, bimeze bite?" Mbona akuyemo parufe, ariteye, kandi nta n'iyo twagiraga, ariko uwo munsi yaje yayiguze. Arambwira atumva, ati: "Uyu munsi boss aradusohokana we, ngomba kugenda nsa neza." Ariko boss, mana, boss yari yarabaye boss. Boss yarabaye boss. Umugabo ngo yaragiye, nanjye nsigara nyine mvuga: "Mbega umugabo wo mu mucuyi." Noneho yarasigaye amafaranga y'amakara. Kugira ngo utaza kumuhamagara ari busy muri date. Cyane, ntaza kumuvundira. Ati 12,000 atugura amakara. Nanjye narabariye yose twari guhurira aho igeze. Nari namubwiye saa 12, wumva nari namubwiye ko nkora akazi ko mu rugo. Arangije duhana iyo saha. Mugabo yakoze kibuno amaguru, bigeze aho ngaho nyine, ya saha igeze, arampamagara atanu twari guhurira ko ntari kukubona. Ndamubwira: "Ihangane, ndaje." Umugabo namuraje ku musozi, yageze saa 4 atarambona. Ukimubwira uti: "Ndaje, ndaje." "Ndaje, ndaje, boss na mabuja baraje." Umugabo ndamucabiranya, saa 4 zigeze, ndamwandikira, ndamubwira nti byantahira. Yesu we! Noneho ubwo akantu gatoya nari nibagiwe, nari nambwiye nti uwo munsi ndakugurira n'inzu ukugurira. Mpita mfata bya 12,000 yampaye by'amakara, ndabimwoherereza. Reka, nka wa mukobwa n'ubundi. Cyane nyine, ubwo yari azi ko ndi gucata, ndi queen nyine. Ubwo yari azi ko mwoherereje ngo akoreshe commande. Mbwiye nikoresha commande, kandi ngiye nkunda inkoko, ugura ukoresha inkoko nziza, ubwo ndagura icyo kurya, ugura icyo kurya. Yarayikoresheje, yicaraho imwumiraho. Nigeze nawe ikintu cyatsekeje, mu gutaha yaje ayibetetana. Ati: "Madame, nagukoreshereje inkoko." Ariko yabaye umwana mwiza, urumva yarebyibutse, yarakwibutsa, arakuzanira. Yabuze aho ayishyira, yari kuyishyira he? Yari kuyirya. Nta nubwo wakunda inyama ngo yari kwicaraho akayirya. Yo! Ati: "Ubu nkukoreye surprise, dore nkuzaniye inkoko, mugore mwiza." Ahita amubwira: "Nyumva nawe ubwo agira vuba, akora mu mufuka, uzane tugure amakara." Niti kuko ayandi twayaguze inkoko. Atandi twayaguze inkoko. Ati: "Se wari gusohokana na Queen ntimurye inkoko?" Ye baba we! Uwo mugabo agwa mu kantu namwe numva we niburya ninjye twacataga. Ayayayayayay, none se Antoine. Ndashaka kumenya byarangiye gute, byitwaye mate? Abagabo se nemera ikosa? Yaramwaye. Arabanza arahakana ngo si njyewe, ngo ntabwo ari njye mwavuganaga, ngo ibyo bintu nta n'ibyo nzi, ngo niyo zero chat ntayo mbaho. Ndamubwira nti: "Zana phone yawe hano, ni umuntu witwa gutya na gutya, si wowe?" Ndamubwira nti: "Reka nguhamagare." Nahise muhamagara kuri ya nimero nyine twavuganagaho. Telefone irasona. Irasona. Hanyuma se iyo nimero wari warabarujeho ayahe mazina, ku buryo umwoherereza amafaranga ntabibone? Yago naragiye mbwira umwagenti njye ndashaka simukadi, ntariko nta rangamuntu. Cyakoze none muracyari kumwe, mwariyunze, byarangiye gute? Mana yanjye, narabikoze umugabo aramwara. Kwa kumwe abagabo batemera ikosa, yahise afata telefone yanjye ayikubita ku gikuta, ahita ayishwanyaguza. Ndamubwira nti: "Nubwo uyimenye ndagufashe, nta kintu uzongera kumenya. Ni wajya warahakanye ngo ko utamfite, uvuga ko nta mwana n'umwe ugira kandi ubafite." Ariko nyine kuvuga ngo guhera uwo munsi amakimbirane nyine nawe mbyumva, sinyimwizera nawe. Ariko mwaragumanye nta kibazo? Mm. Okay, umva. Twaragumanye, ariko urumva yaramwaye mbese nyine ahubwo abagore bose bajya bakoresha iyo technique bafata abagabo babo. Umva, urakoze cyane. Kiss FM with Antoinette. 1 p.m. to 4 p.m. Kiss.